Hello guys, meze mute nizere ko meze neza umva ni kuri ndashima Imana pe mfite vibe nziza ariko sinzi impamvu numva meze neza mbyutse meze neza nta kibazo mfite umva akazuba kari kuva ibintu ni bo ku muntu utarakora subscribe rero mbabaye hasi uyikore rwose urabukoze support iri hejuru cyane ku muntu rero rero ikiganiro nawe ntakirangize ibyo nabyo ntago ari byo umva iyo supportinze umuntu ushaka kugira atere imbere YouTube igihe kizagera duhembwe rero ntabwo tuzahembwa urebe ikiganiro mu kigeze hagati birangire iyo urebye ikiganiro ukakirangiza nibwo uba udahaye support nibwo nyine babara amasaha bakavuga ati aba bantu bakirebye kandi bakirangije rero nizere ko muri kosora ku bantu babikoraga nizere ko rero umuntu ameze neza nibagiye kosoza ariko kuri umva ameze neza pe nizere ko namwe rero mumeze neza so rero uyu munsi ikiganiro tugiyeho ko mwagisabye muri benshi hari abantu nyine bapurayinga bataragera hanze bakifuza ko bamenya nyine challenge mbi mbere na mbere imbi iyo ugeze hanze noneho ikindi na challenge nziza zirahaba ariko zo zigenda zihaba iyo umaze kumenyera rero uyu munsi ngomba kubabwira challenge mbi nahuye nazo nkuko nabwiye mu biganiro byashize murabizi ko nyine byatangiye ndi mu ndege nahize ko nyine ndagenda nkishima nk'umuntu ugeze mu ndege bwa mbere byambayeho narabibabwiye mu kiganiro cyashize kandi guys nababwiye ukuntu nabonye visa ya hano nababwiye ukuntu nakoze admission yo kuza kwiga hano byose biri mu mavideo yatambutse ku muntu utarajya kureba najya kureba mwanagerageza uyu munsi turi tariki 9 10 z'ukwa gatanu nibwo application zigomba gufungurwa ubwo rero niba ari uyu munsi niba ari ejo hazaza ntabwo nibuka itariki neza ariko uyu munsi niba turi 9 niba ari 10 ariko application izafungurwa 10 z'ukwa gatanu sorry rero uyu munsi nkuko nababwiye ikiganiro cy'uyu munsi ni challenge mbi inziza nzazibabwira nazo maze kuzibona ariko challenge ya mbere nkigera hano nkuko nabibabwiye njye nageze inaha mu gitondo dufata gari ya moshi y'ahantu twitwa nyine ikibuga cy'indege twaviriyemo ntabwo ari hano hafi yaho ubwo dufata gari ya moshi y'amasaha 3 kugera inaha twageze nko mu masaha 5 imvura iratwakira ariko yayindi uba ufite umutaka ukabona ko nta n'uwo ufite sasa rero ubwo iradukubita tugera hano hantu mba bwa mbere nkigera inaha ni hano nabaye ariko nahabaye igihe gitoya mpita njya ahandi ubu rero nasimbuye abantu babagamo ubwo rero birarangira ubwo nyine imvura urumva guhita ugera i Burayi imvura ikagukubita yayindi nyine niyo waba ufite umutaka ubona ntacyo umaze ubwo nyine birarangira irahita nyuma duhita tujya guhaha bwa mbere muri supermarket nkigeramo se rero ntaragera muri supermarket tugere muri bisi n'aba transport nyinshi pe haba bisi nyinshi ubwo rero abantu twari turi kumwe ubwo ntabwo muzire ngo ntabwo mbyibuka barambwiye nkigera muri bisi ati rero hano abapolisi iyo utishyuye baguca amayero 75 kandi urumva ku muntu ugeze hano bwa mbere umunsi wa mbere ntabwo ibyo bintu wahita ubikora ari ibyo utanafite kugira ngo byibuze ugure niyo ntuza niyo karita y'urugendo mana yanjye we umva twakoze urugendo rwari nk'iminota nka 15 ariko nakubwiye ngo njyewe kubera ukuntu nari nagize ubwandiko ati nk'ubu mana bagasanga ntishyuye 75 agahita mvamo nakoze urugendo numva ni nk'isaha dukoze ubwo turagenda ugakona ko nta gace n'iki kari kambaye ariko ntabwo ari ukuntera n'ubwoba bube bari kubimbwira koko ni ukuri nyine iyo utishyuye hano hari amakarita y'urugendo ukoza nk'uko dukoza hajya ngo tap and go inaha rero haba hari ikarita y'urugendo hano haba transport umva ugura ikarita imwe ikagenda umujyi wose bisi ari yose uba wemerewe kuyigendamo igihe ushakiye aho ushaka urumva rero ubwo nyine biba birarangiye tugeze muri supermarket rero mwene muzehe rero ukunda ikigori kubi nkunda ikigori ku buryo nyine buri hejuru mbona ikigori muri supermarket ndavuga ati ntaguze ikigori cyahana ati ko nari nzi ko ibigori nzongera kubibona ngeze iwacu nsuriye iwacu ndangije umva cya kigori rero nkizanye mu rugo twahashye n'ibindi bitandukanye cyakoze inaha ikintu nabonye nyine
njyewe nkunda nyine kiroroshe nawe mba numva roroshe nawe ni umuceri waho wo muri African ariko babyita ngo na African ariko ni ibintu biba byaravuye muri Aziya kwandika ngo African Asia Market umuceri waho amateke yaho imyumbati yo usanzwe ari mizima biba bimeze neza hari n'ibindi biryo nyine n'amapate jaune ariko nyine andi masoko asanzwe hosha ibintu biba birimo nta biba birenze ni ukuri naguze pome zinaha mana yanjye ugira ngo ntikirayi kwa kundi ikirayi gishya nyine ukabona niko pome zina ziba zoroshye ariko haba n'izikomeye njye ntabwo nari nakamenyereho ngo pome zoroshye ngo izikomeye ibyo ntabwo nari nakamenye hano rero iyo ugiye kugura pome nkanjye wikundira agapome gakomeye nk'ak'iwacu umva ni ukubanza nyine ukareba noneho njye hari n'igihe ariko mani igihe bazamfatira bazanyica hari igihe ngenda nkajombamo gatoya kugira ngo numve niba itari gufobeka kuko hano hari igihe bazana pome zinamaze igihe bakazishyira mu masupamaketi zarageze inaha nyine kera bafite sitoke nyinshi ugasanga zimwe zarapfuye kugira ngo uze no kugura ishashi ya pome nta gapome kapfuyemo karimo nabyo biba bigoye uzi ko nabibonye we sasa rero ubwo nyine turahaha ikigori ndakiguze ngeze hano mu rugo ati nyine urumva inaha nta bintu by'imbabura ni amagaze ni amakuzineri ni ibyo bibi inaha nyine gusa fata akagori nkashize he mu ifuru karagenda noneho utugori tw'inaha nta kigori kiba gikomeye tuba tworoshye karagenda kamera ukuntu wenda bati so mana we kano kagori koroshye gutya ariko ukuntu iyo ukikibona ukuri wowe aba ari ikigori cyiza gisa neza mana we sinzi kumva nyine ibintu by'inaha nyine ugiye ureba nyine ukareba ikintu ngo gisa neza sha watakara wowe nyine uragenda ukagerageza cyakuryohera kikakuryohera kitakuryohera ni uko ibintu by'inaha biba bisa neza pe icyo nicyo cya mbere bisa neza kabisa ku buryo ubona umugati ugafata imbega umugati mwiza ariko wajya kuwurya ugasanga urakomeye ugasanga wenda harimo ibisukari byinshi cyangwa se imyunyu myinshi iyo nayo ni challenge yambayeho nkajya mbona ikintu cyiza ati dore ikintu cyiza ariko nyine ubu nyine namaze gukamirika ameze neza murabona nyine mba nishimye nta bibazo ntaki umva rero ndangije ubwo nyine turaza ako kagori ndagateka nkashyira mu ifuru nkakuramo si uko karya rero kari karyohereye kurusha isukari kandi njye mu busanzwe ntabwo nkunda ibintu biryohereye ntabwo nkunda isukari kuriya nyine ushobora gushyira isukari mu cyayi nyinshi ntabwo sinkunda ubuki kandi ubuki nabwo murabizi buraryohera ntabwo naburya nako si ukubaho ndabukunda ntabwo mburya ndabibaze rero akagori kari karyohereye mwana we uzi umunsi wa mbere bavuga ati none ibindi byose ubwo biba bibishye biba bigize ute ugatekereza ibintu byinshi sasa rero ubwo nyine biba birarangiye akagori nkatahe puberi nyine karananiye pe kari karyohereye ndahubwiye ni uko nyine umva hari igihe nakoraga live kuri TikTok ndi kujya nko guhanka bereka ibintu bakaba ibi bintu ko ari byiza ubibonera ku maso gusa ariko ubibiriye nibwo ubona ko nyine bya bindi bavuga ngo ni byiza wapite ubwo rero nyine ako nta challenge kari kambayeho kandi sasa rero ku kintu kijyanye n'ishuri nk'umuntu waje kwiga guys njyewe ibintu nzajya mbabwira ni true story ni ibintu byambayeho ntabwo ari ibintu numva ku bandi niyo mpamvu mujye muburikira ibintu nzajya mbabwira ku buryo nyine nuramuka unashatse kuza inaha ushatse kuza i Burayi si hose ariko wenda hamba mu Butaliyani ntabwo nari nzi ko ari kwameze barambwiraga ngo Burayi ngo abari abirabura benshi ngo none mu Butaliyani ngo nibo gusa baba bahari bamwe na bamwe ariko nyine nta nubwo aba ari benshi cyane bitewe n'ukuntu umuntu yimaginaga ngo ni benshi guys rero ku kintu kijyanye n'ishuri ngiye kujyaho ngiye kubabwira challenge mbi nahuye nayo ngeze classe kandi na n'ubu niyo nzanasoza kuko n'abantu bamaze igihe inaha bavuga ati turize shu ugomba kubibamo ukabyakira ko ari hatari mva ku kintu cyitwa rero classe umva simbabeshye niba ari ikintu cya mbere gituma umuntu yiheba ni ukujya kwiga ugasanga nta muntu ushobora kuba mwakwicarana njyewe bwa mbere umunsi wa mbere nagiyeyo icyumweru kirashira
ukajya wicara ku murongo. Abantu b'inaha rero barakurikira pe, iyo umuprof ari kwigisha baba bakurikiye. Hari n'abaprof nyine batemera ko nyine ujya kuri telefone nubwo aba ari masters, ariko ni bake. Inaha nyine buri wese arigisha, inaha ujya kwiga ubishatse, ibintu by'amatendensi ntibihaba. Ariko nyine ndakubwiye imirongo ya mbere abazungu baba bahabyiganira nyine bashaka gukurikira prof. Ariko ibaze ko hari igihe nicaraga nko ku murongo wa gatatu, ugasanga abazungu bose bagiye bakaza. Ubwo wenda naje nazindutse, urumva nyine ukigera naho urazinduka, ntabwo ubuze ibintu byaho, urazinduka. Ntabwo uzi abaprof ukuntu bitwara ku bantu wenda bakereweho. Umva nkajya nzinduka nkicara ku murongo wa mbere, wa gatatu. Hari n'igihe nicaraga no ku wa mbere, ariko ndakubwiza ukuri ugasanga umurongo wose kandi nyine amakarasi y'inaha aba ari manini, ugasanga nta muntu n'umwe wigeze ukwiteza. Umurongo wose ni wowe uhicaye wenyine, abandi bose bari inyuma yawe, bari n'imbere wenda niba wicaye ku murongo wa gatatu. Ariko nyine Imana yanjye, njye hari n'igihe nigeze kubwira aba bantu twabanaga, ndavuga se ibi bintu bibaho? Ubu se baba bumva biyumva ute ku buryo babona nyine umurongo wa gatatu ni wowe wenyine uhicaye, abandi bari inyuma, bo ntabwo batekereza ko ese koko ariko barambwira ati ibyo se abazungu babibabwiye iki? Ntacyo babibabwiye. Ndakubwiye byabaye nk'icyumweru ngezigisha, ni ukuri numva noneho nkajya nta noneho numva n'ikiniga kindimo, nkumva narira, nkumva agahinda karanyishe, nkumva ndi kwicuza, nkumva ati ubundi naziye iki Burayi ko nari ndi mu Rwanda nifitiye akazi keza, nimereye neza, nta kibazo, nta bintu by'ishuri, mva ndatangira ndicuza. Ko wicuza uricuza ukavuga ati ukagira ntabwo uri kwiga masters, ukagira ntabwo byibuze uri kongeraho indi degree muzo ufite. Ndakubwiye byambayeho inshuro nyinshi, rimwe na rimwe nkajya mbibwira mu rugo, ariko nabwo nkirinda no kubibwira mu rugo kugira batababara. Ariko umva byabayeho kenshi kenshi kenshi, na n'ubu kandi byibuze cyakoze ubu ho hari igihe nyine baza bakicara ugasanga wenda nka batanu bicaye kuri wa murongo, ariko nyine hamaze nk'ukwezi ibintu bimbaho, nta muntu ushobora kunyegera. N'igihe uje wenda ugasanga wenda hari nk'umurongo uhari, wenda hicaye nk'abanyeshuri bisanzwe, wakwicara nyine nkaho ngaho ugasanga bagusigiye nk'intebe nk'eshanu kugira ngo batakwegera. Noneho nkibaza nkavuga ati Imana yanjye, baba babona umuntu anuka, ko umuntu ava mu rugo akadodora yagakubise, asa neza, ahumura, bimeze biteja, umva nuko ukagenda ukava ndanuka meze ute? Ariko nyine hari umuntu wigeze kubimbwira w'inaha, arambwira ngo ntabwo yari azi mu iwacu ngo haba amazi, ngo haba amazi pe, sinkubeshya, ntabwo ari ukubeshyera abantu b'inaha, ngo ntabwo babiri bazi ngo ko haba amazi. Baba babona ahari wenda gutya dusa, turamutse twoze tugacya ahari twasa nkabo hari twese nyine, hari ntabwo baba bumva ko umubiri wacu ari umubiri, hari aba ari umwanda, ngo ntabwo tugira amazi we. ngo ntabwo yari azi ko muri Afurika ngo tugira amazi. Nahise numirwa, ndavuga ati nyine cyane kwa kundi nyine hari bakura n'ababyeyi baba hari babashyiramo ibintu utamenye. Ubwo birarangira ibya class nyine, nkajya niga gutyo. Sasa rero tugere, hari isomo twari turi kwiga, ngeze hano maze nk'ibyumweru bibiri, baratubwira tugomba gukora group work. Amasomo y'inaha menshi aba ari ama group work, kandi group work usanga bayihaye amanota menshi ku buryo uzajya mu kizame, kuko inaha nta bintu bya kati, nta bintu by'amakwizi, inaha ni examen dukora gusa. Ubwo rero iyo wakoze nka groupe mugakora presentation, ayo manota mukoreye bayaheraho iyo mugiye gukora examen. Niyo mukora kuri 30, presentation akaba ari 10, ubwo exam uzajya gukora uri gukora kuri 20 gusa, nyine rya 10 bazaryongere kuri uzabona. Ubwo ngeze hano rero baduha group work, yari amanota menshi. Mana yanjye we, sasa nshaka groupe. Uzi gushaka groupe, nta nshuti ugira, nta muntu ubyibuze wakubwira ati bite. Sasa rero kwishaka ntabwo byo byoroshye. Nandika muri groupe ya classe, ndababwira umuntu nyine udafite groupe naze dukorane, nta bantu mfite bo gukorana nabo. Umva mbona abantu 3, kandi icyo gihe groupe yari yemerewe abantu 3 gusa. Mbona abantu 3 bahise bandika, dufonda groupe turayikora. Inaha rero ntabwo mujya muri classe murahura, inaha ntabwo uzabona umuntu waje ngo gusobanurire. Inaha urikoca, niba nyine ibyo teacher yaguhaye niba utabizi, ubwo nyine ni ukuzaseba. Ubwo nyine
inaha iyo ari gurupe urakora n'undi agakora mukazahuriza hamwe mukareba ibizima akaba aribyo mutanga. Ubwo rero sasa tuvugana umunsi wo kuzarangiza gurupe buri wese, noneho tukajya video call. Inaha ni ama video call bakora, ama meeting kuri timu sori, ubundi sasa twe dukora video call. Umva ntabwo bari bazi ko ndi umwirabura, urumva njyewe nta foto nari mfite profile, wenda bagiraga ngo nanjye ahandi umutaliyani mugenzi wabo. Tugikora video call, umva kwa kundi nyine ugira ikibazo wenda ku bintu bakoze wabaza ukabona umuntu ntabwo gusubiza, ukabona ntabwo umva baguciye amazi kuri video call. Ngeze igenda tuza barakora, barangije bavuga ngo rero nk'ejo nibwo twe turapresenta, rero ubwo byarangiye tuzapresenta ejo. Si tumaze kuva video call mu gitondo nk'ejo turapresenta nyine bahita bambwira tumva rero ntabwo dukora presentation, ati habaye ikibazo twe ntabwo tuboneka. Kandi presentation yari ndende ku buryo utagenda ngo wikoce pe, yari ndende ku buryo urumva twakoraga presentation ntabwo byose nyine uvuga ngo urabyiga, agace kawe niko wiga, n'undi akiga ke n'undi akiga ke. Urumva rero bahita bambwira ati ntabwo tuyikora. Kandi urumva abantu bajyaga kwiga bajyaga kupresenta ni abantu nyine bajyaga ku ishuri, ni abantu babaga bagezweho barapresenta. Ubwo nyine ndasiba ndavuga ati nyine ubwo ntabwo bagipresence. Ariko guys njyewe uko nabitekereje inyuma wasanga barangiye bakanapresenta bakingikana teacher bagapresenta. Inaha ushobora kuba wabwira umuteacher ukazamuha umunsi nyine mukabivuganaho akagukoresha na presentation, kuko n'uwo muteacher yari umwana mwiza. Umva amanota mba ndayabuze, bisaba ko ubwo nzajya muri examen nkakora 100% nyine, abandi bari gukorera nko kuri 60% kugira ngo nyine babone amanota yose. Sha birambabaza mana we, banga ko tujya presenta ko yandi umwirabura. Ubwo rero nahise niheba ndavuga ati ubu noneho ubu nzongera kubona umuntu dupresenta. Sha cyakoze amahirwe izindi presentation zagiye ziza, nagiye nkorana na babandi nyine nabo batiga, babandi batazi na class ngikora ryari, akaba aribo disi baza tukanakorana ntari upfa kuba nyine wabonye umuntu mujya gupresenta. Umva ngira amahirwe, ariko nabo sha naje kumenya bose nabo mu majyepfo, hano turi mu majyaruguru kandi abo mu majyepfo bavuga ko benshi bakunda abirabura. Sha nkajya mbona babandi nyine badaheruka ishuri ariko byibuze tugakora ariko nyine nta muntu w'umutaliyani niyo mwaba muranakorana niyo groupe ntabwo bashaka ibindi by'ubushuti nyuma ngo wenda umubazaguze ugire ute, oya mu presenta birangire nuko. Ubwo nyine nayo ni indi challenge yambayeho ikomeye. Hano hantu niba ari ukubakunda ni ukubanga, njye mba muri badakunda abirabura pe, simba beshya. None se ubwo tujya muri classe cyakoze nyine iyo ugize amahirwe nyine nka nyuma haje umwirabura, ariko nawe yize bachelor naho urumva nta kintu mwavugana nyine. Abafite inshuti z'abantu z'abataliyani nta, kandi nawe ntabwo abashaka kugira ngo nyine abataliyani ababure, naho niko bibera. Ariko narumiwe, cyakoze nyuma naje kumera neza ndamenyera challenge nyine, ndanazimenyera numva nyine ni ibintu biri aho. Ubu nyine niyo ngiye classe nkabona nta muntu unyegereye ntabwo bingora, nta nubwo nta stress. N'ubundi namaze kumenya ko niyo wagira inshuti hano mukarangiza muri inshuti, inaha ni ugusohoka. Inaha kugira inshuti yawe n'umutaliyani ni ugusohoka, cyangwa se iyo musohotse nyine buri wese arishyurira. Inaha ntabwo ari kwa kundi mu Rwanda ngo ubwire inshuti ngo tuzasohoke wenda ube wamwishyurira. Nawe niyo musohokanye ni uko nyine buri wese arishyurira. Ubwo rero nyine birarangira, ubu naramenyereye, maze igihe gito, oya da ntabwo ari gito ni kinini, maze hafi amezi 7 meze neza. Nibwo ngiye gutangira samayina, ariko barambwiye ngo samayina ngo kwikukubita iragukubita, abantu benshi barahunga, niyo mpamvu n'akazi naha karaboneka cyane muri sama. Urumva rero izo challenge ko ari nyinshi. Umva ubu rero ntegereje sama nk'uko babimbwiye, ariko nyine natangiye kuyibona. Ibaze nyine umuntu agenda yambaye agasengere, kandi ubu turakina mu kwa gatanu, ukumva izuba riri kugukubita. Ariko umva hari abantu batashye biwacu bavuga ati mu kwa gatatu tuzaguhamagara tubwire ukuntu umeze. Hano haba izuba, nanjye ubu ndabitegereje, ariko abenshi nyine ngo bifuza no kugira umva rero ikindi nari nibagiwe, imbeho. Nageze hano mu kwa 10
Nageze hano mu kwa cumi na kumwe imbeho yari itangiye kuza, dore imbeho ko haba imbeho, umva inzara ukumva zigiye kuvamo, ukambara imyenda, nambaraga imyenda nagerekeranyaga nk'inshuro enye, ukambara hari utwenda tuba twaragenewe twambaramo imbere dushyuha, ukambara ipantaro yindi ukambara kugondeka wewe ndakubwiye ngo imbeho yarankubise ariko rero nari ntegereje n'urubura ndi kubati mva ngomba kuzabona urubura, ariko nyine ntabwo urubura rwaje, ariko hari uduce twagiye nyine ngo rugwamo, ariko hano ntabwo rwigeze ruboneka, niyo mpamvu mutabonye udufoto twanjye ndi muri neje nanjye nari ntegereje kuzifotorezayo, nari ndacikwa, ariko nyine nararubuze, ariko ubutarigera uzaza cyangwa nkazajya kwifotoreza ahantu rwaguye nkabereka, ariko ni ukuri hanze iyo umaze kuhamenyera sha ni ukuri ubuzima bari bwiza, iyo umaze kumenyera buri kimwe, umaze kumenyera ibiryo by'inaha ntabwo biryanye iby'iwacu, mana nkumbuye ibiryo by'iwacu, none nakundaga ibintu bya kinyarwanda, nakubwiye ngo iyo mbonye n'umuntu utashye uragaruka inaha sha nta kindi mutuma ni udushyimbo, kuko inaha haba amateke, haba imyumbati nyine muri Africani, nkagenda nkagereka, mwene muzengewe nkunda ibintu nyine bya kinyarwanda, ntabwo ndi ibintu birimo amavuta nyine tu umva, ariko iyo umaze kumenya ibyo byose, kurya kirima, umaze kumenyera abantu murimo sosiyete sha hanze ntari, hanze nyine imikorere iraboneka, ariko inaha rero ntabwo ushobora kubona akazi ntibakababeshye ngo hanze ngo baravuga ngo iyo ugezeyo ngo ushobora kuba ngo utakwiga ngo ukikorera, ni mu bindi bihugu wenda pe ntabwo ndajya kuvuga ibihugu byose uko simbizi, ariko hano iyo uje nta cyangombwa ufite kikwemerera kuba hano, urumva residence permit, ntabwo nta kazi wabona, ibi byo kuvuga ngo urajya gukora ngo tuzi ngo turi aho ngo two mu maresitora ngo two gukora amasuku, inaha wagira ngo abaturage bababwiye ko nyine nukoresha umuntu udafite ibyangombwa hari bazaguhana cyangwa bakagufunga, ndakubwiye ngo hano udafite ibyangombwa nta kintu wavugana nabo, kandi ibyangombwa bya hano biratinda, ibaze ko naje mu kwa cumi ariko ubu nibwo ndi kubibona, nabibonye hashize nk'icyumweru mbibonye, urumva rero kuza hano akazi kukabona udafite ibyo byangombwa ntibibaho, ntibakakubwire ngo kuza ngo uraza ukiga, iyo udafite full scholarship wenda ushobora kuza nyine ibyo byangombwa byazaboneka ukishakira akazi, ariko se waza ubifite agafuru ukananirwa kwiga, ayo mafaranga kuba batayaguha, inaha barebera kuri credit, iyo ufite credit runaka nibwo baguha amafaranga, iyo utazujuje rero amafaranga ahubwo wayasubiza, iyo umwaka ushize izo credit bagusaba utazifite amafaranga baguha barayasubiza, urumva rero ibintu bababeshya ngo uraza wenda mu bindi bihugu birashoboka, ariko hano ibyangombwa ni iki kintu cya mbere, ntushaka kugenda ngo urasaba ngo akazi ngo ko mu rugo, ngo urajya ngo kubwire umuntu biki, keretse ari nk'inshuti yawe wenda ihamaze igihe ikavuga ati ngwino rero ujye umfasha wenda korera abana ngo uhereze wenda 20 ku masaha 2, inaha rero ntabwo bihaba, iyo udafite ibyangombwa nta kazi wabona, ibyo bya resitora ibyo n'ibiki mwirirwa mupinga hano ni akazi keza gahemba neza, we umuntu ashobora kuba akora muri banki, simuzi ko abantu b'iwacu nyine bakora muri banki baba biyubashye, tuba tuvuga ati ni abantu bakomeye, inaha rero umuntu ashobora kuba nyine akora muri banki, undi akora isuku akamurisha umushahara, murumva urwego akazi k'inaha kakandi abazungu b'inaha ntabwo bakunda nyine tuzi turi aho nyine duciriritse, natwe rero hari igihe uza kubera ko uba ukiri umunyeshuri ukaba wagakora, ukajya mu maresitora, ukajya mu tundi tuzi, hano hari utuzi dutandukanye ugakora, ariko iyo ugize amahirwe ukarangiza ishuri hari igihe ubona akazi ko muri domene yawe, ariko nabyo biba bigoye, ariko inaha nta nubwo kwirirwa uvuga ngo akazi ko muri domene ntacyo bivuze, upfa kuba ufite akazi, tuzi tw'inaha twose turahemba kandi duhemba neza, iyo yashize mu y'iwacu uba wumva ari menshi, ariko iyo akiri inaha ego komana kuba ukabona yose arashize, rero niyo mpamvu nzajya mwibasira abantu b'abadiaspora ngo baba hanze ngo bafite amafaranga, umva nababwiye nubona guhaye 10 ujye ushima, ujye uvuga ati uyu muntu ni umuntu mwiza, kuko aba yigomwe ibintu byinshi, aba yigomwe kurya imbuto, aba yigomwe kugira ute,
byibuze nayo guhe nawe umere neza, sibyo? Rero ntimukajye mwumva ngo bafite amafaranga, hano nta giti basoromaho amafaranga, hano urakora, hano umva imbaraga nyine hano ugomba kuzikoresha ku kintu cyiza. Umva rero ntimukajye mwumva ngo abantu bafite amafaranga ngo barakize ngo ba diaspora iki. Niba ari Canada wenda tuvuga ngo ukwezi umushahara wenda fatizo wenda ni $5,000 by'amadolari, inaha wenda ugasanga umukozi waha ni 3 iyo yahembwe neza, 2 5 ugasanga ngo ni menshi. Ndakubwiye ngo buri gihugu cyose niba umuntu ahembwa 5 ku kwezi ari Canada, undi agahembwa 2 ari inaha, ubuzima buba ari bumwe, namaze kubikontorora buba ari bumwe, kuko uko ahantu umushahara ujya hejuru ni nako ibintu byabo biba bihenze. Hari video nigeze kubona mama uba Canada yari agiye kugura pome, agashishe ka pome nabonye ngo kari 6, mu gihe twebwe agashishe ka pome ka hano ari 3. Urumva rero ni ibintu biba bitandukanye nyine, ubuzima bitewe n'igihugu urimo buba bungana, ibihugu byose ubuzima burangana, ntakabeshye. Wenda hari ibihugu biba bifite navuga ngo wenda biba bifite wenda amafaranga yaho, kuba wabona uko usevinga wakonsoma n'ibiki wenda biba byoroshyeho gato, kuko niba ukora 5 ukaba uba mu nzu wenda y'1,000 ukaba urya no kugira ute bikatwara 3 ugasevinga 2. Ngewe nkaba nakorera wenda 5 hano nkishyura inzu nkagira ute nasevinga 800, ntahitandukanira. Ariko usanga n'ubundi kugira uzasevinga ibyo 2 uri Canada nabyo kuba bigoye. Hari umushuti wanjye ubaye ko yambwiye ati ubundi ibihugu byose babingana. Umva guys, iyi video ni ndende nababwiye, umva mfite izi challenge nyinshi hari na zimwe nibagiwe, ariko noneho nzababwira na challenge nziza iyo umuntu amaze kugera hano shano kuri zirahaba pe. Murakoze cyane rero ku muntu urangije iyi video, Imana imuhe umugisha, Imana imuhe imigisha myinshi. Ndabakunda cyane. Thank you for watching my video. Nakagaruka, ndabakunda cyane. Bye.